Imana ishimwe cyane, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Nagira ngo dutangire ijambo ry'Imana. Muri kumwe na Pastor Jamvier nk'uko bisanzwe, muri kumwe nanjye izi saha. Reka rero muri uyu mwanya twakwinjira mu ijambo ry'Imana, ariko mbere y'uko twinjira mu ijambo ry'Imana, tubahaye ikaze mwese aho muri, kandi ndagira ngo tubahumurize, tubabwire ko umugambi w'Imana ukomeje. Ntabwo umugambi w'Imana uri buhagarikwe n'ibihe n'ibyorezo n'ibiki. Aya mugambi w'Imana urakomeza, muhumure. Icyo Imana yagambiriye ku buzima bwawe izagisohoza n'ubundi, kandi icyo Imana yagambiriye ku gihugu n'ibihugu izagisohoza. Umugambi wayo mu itorero urakomeje mu izina rya Yesu. Imana rero ibaho umugisha kandi duhana umugisha mu izina rya Yesu. Nababwira ngo mukomere kandi mukomezanye, nkangurira buri muntu wese kugira ngo abashe kuba yafasha mugenzi we, duhagararane mu izina rya Yesu Kristo. Niba ufite ibiro bibiri, fata kimwe uhereze mugenzi wawe, mbese tugerageze dusharinge mu bihe nk'ibi ngibi, kuko nabyo bigiye kugira iherezo vuba cyane. Imana iraza kutugirira neza mu izina rya Yesu, kuko umugambi w'Imana ni mwiza kuri twebwe. Ibyo yibwira kandi n'ibyigambiriye ni byiza. Imana iduhana umugisha. Reka rero muri uyu mwanya wa none hasenga Imana, duhite twinjira mu ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Kubw'ibyo ushobora kurarika nk'abantu 5 ukabwira abagenzi bawe, ibyo byarushaho kudufasha kugira ngo twese tuze twibukiranye ibyanditswe byera, twinjire mu ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana itubwira. Reka nsenga Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye, icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rishyirwe hejuru kandi izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka muri uyu mwanya ubane natwe, utuganirize, utuvugishe mu ijambo ryawe, birimo n'ibitangaza bikoreke, mwuka wera ubane natwe. Reka rero mu izina rya Yesu uvugane n'abanyarwanda bose aho bari, uvugane n'itorero ryawe, uvugane na buri muntu wese kandi abashe gukomera. Icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rirusheho gushyirwa hejuru mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha, muhawe umugisha n'Imana cyane kuba turi kumwe uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo. Reka rero dusome ijambo ry'Imana muri Luka, ibice byaho bihera, ndagira ngo turasoma ibice byaho 24 n'umurongo waho 36. Reka twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Avuga ngo bakivuga ibyo, Yesu ahagarara hagati yabo, arababwira ati amahoro abe muri mwe. Reka nsubiremo ngo bakivuga ibyo, Yesu ahagarara hagati yabo, arababwira ati amahoro abe muri mwe. Amina. Aya makuru ni meza cyane, kuko Bibiliya itugaragarije ngo bakivuga ibyo, bakiri muri ibyo, bakiri muri ako gahuge, hari ibyo bari barimo, kandi byari bibahangayikishije, ariko bakiri muri ibyo Yesu arabatungura. Ndagira ngo nawe Imana igutungure, Yesu agutungure, akuzanira amahoro mu izina rya Yesu. Uyu mwanya wa none aha nje guhanura amahoro, nje kuvuga amahoro, nje kwamamaza amahoro mu buzima bwawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Bakiri muri ibyo, Yesu ahagarara hagati yabo, arababwira ati amahoro abe muri mwe. Ahagarara hagati yabo, arababwira ngo amahoro abe muri mwe. Noneho ngo maze barikanga, bagira ubwoba. Iyo usomye hepfo niko uzasanga ngo barikanga, bagira ubwoba bwinshi, bagira ngo ni umuzimu babonye, kuko Yesu yari yaje mu yindi shusho batari bamuziho, yari yaje mu yindi shusho batamenyereye. Arabatungura, arababwira ati amahoro. Nta kindi kintu yababwiye, kuko icyo bari babuze ni amahoro. Haleluya. Icyo yababwiye bari babuze ni amahoro. Yesu nahagarara mu buzima bwawe, naza kugusura, naza kugutungura muri ubwo buzima wari urimo, ikintu cya mbere asiga icyo wari ukeneye, aguha icyo wari ukeneye. Imana ishimwe cyane. Icyo waburaga nicyo aguhereza. Rero bari bari mu kavuyo, bari bari kwibaza aho umwami wabo ari. Tubuvuye mu bihe bya Pasika, ariko turacyabirimo, kuko Pasika ubundi ku barokore ihoraho, ku itorero ihoraho, kuko niho hari password y'imbaraga zacu.
imbaraga z'urupfu n'umuzuko wa Kristo. Yarapfuye dupfana nawe tuzukana nawe. Bibiliya iravuga ngo twicaye iburyo bw'Imana, twicaye iburyo bw'Imana mu buryo bw'umwuka, twicaye mu ijuru. Tugenza ibirenge byacu hano, tubayeho nk'uko abandi babayeho, ariko mu buryo bw'umwuka ntabwo turi hano, ahubwo hari ahandi hantu tubarizwa mu izina rya Yesu Kristo. Arababwira ngo amahoro abe muri mwe. Ndagira ngo mvuge amahoro ku buzima bwawe. Reka wakira ayo mahoro, kuko uyu munsi Imana iguhaye amahoro. Kandi ahari amahoro hari umugisha, ahari amahoro harimo umunezero, ahari amahoro harimo ibyiringiro, ahari amahoro harimo gutuza, ahari amahoro hari ubutunzi butagira akagero. Ukeneye amahoro, ukeneye amahoro, kuko hari amahoro hari umutima utuje, nta gishika gihari. Aba rero barabigishwa ba Yesu, bari muri ibyo, bakiri muri ibyo, bakibaza ibyo, bakibwira byinshi bari barimo, bakiburanye mu mitima yabo, bagitegereje kubona bari busebe, nako bari banasebye, kuko igihe kijya kigera iyo utari kumwe na Yesu kabisa wumva isoni zagukoze. Kandi nibyo koko, nibyo. Ariko ndashimira Yesu ko ajya atungurana mu gihe abantu bihebye, agatungurana mu gihe abantu babuze amahoro, agatungurana mu gihe abantu batabikekaga, agatungurana mu gihe abantu bibwiraga ko bapfuye kuko bumvaga birangiye. Reba, bari bamaze imyaka 3 yose bari kumwe nawe, bagendana nawe, nta kandi kazi bakora. Abandi babita imburamukoro, abandi barabise amazina. None ubu babaga bari kumwe nawe, reba yabataye yagiye. Ariko ngo bakiri muri ibyo babyibazaho. Haleluya. Ndashima Imana. Kuwa mbere w'iminsi 7 mu museke kare hari abantu bazindutse bajyana ibihumura neza. Mariya Magadalena ajyana ibihumura neza kumva ya Yesu. Hari ibintu Yesu yari yaramukoreye byatumaga atamwibagirwa. Hari ibintu Yesu yari yaramukoreye, yari yaramubitsemo ibanga, ikintu gikomeye cyane. Hari amahoro yari yaramuhaye yatumaga namushakisha mu gihe adahari. Abandi bose bari bamaze kuba bari mu majune. Abandi bose bari bamaze gushyira agapira hasi. Ariko Mariya Magadalena aravuga ati umwami wanjye nzamukurikirana. Yankuyemwe abazimu barindwa, abadayimoni 7 bambuzaga amahoro umunsi ku wundi. Ati nta kabuza nzamukurikirana, nimva ye n'intumbi ye nzayikurikirana. Ajyana ibihumura neza. Ngo bakinguye, bakigera hariya ku gitare basanga kirakinguye, kiri ibiranduye. Basanga cyari ibiranduye, kiri ibiranduye, hicayeho abamarayika. Arababwira bati ese niki gituma mushakira umuzima mu bapfuye? Ntimwari mubizi ko yababwiye ko azapfa akamara iminsi 3, ku munsi wa 3 akazuka? Ibi byanditswe bigomba gusohora. Ibyo yababwiye kuki mutabyizeye? Reka nkubwire, ari igihe bijya bikomera, bikashirira, bikaba mbese ubuzima bukagaragara ko bw'ibiranduye, inkombe ikarengerwa n'amazi, mbese naho wahagaze bikanga, ukabona ntaho guhagarara. Mu yandi magambo nta cyerekezo. Ariko ntago bikuyeho ijambo Imana yavuze, ntago bikuyeho ijambo Imana yavuganye nawe, ntago bikuyeho ijambo Yesu yivugiye mu kanwa ke. Ndagira ngo umugirire icyizere, wongere umwizere. Ndagira ngo umugirire icyizere, ntushidikanye Imana, ntushidikanye umwana wayo, ntushidikanye imbaraga z'umwuka wera ziracyakora uyu munsi, ntushidikanye imbaraga z'Imana ziri hejuru y'izindi mbaraga. Haleluya. Marayika arababwira ati nimuzi ko umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa, agafatwa, agashyirwa mu maboko y'abagome, agapfa kubw'ibyaha by'abantu, ariko akazuka ku munsi wa 3. Nuko ngo bahita bibuka ayo magambo ye, bava mu gituro barirukanka, banezerewe. Imana ishimwe cyane. Babibwira abigishwa 11, Mariya Magadalena n'undi bari kumwe witwaga Yohana, na Mariya nyina wa Yakobo.
barihuta bajyana inkuru nziza. Mana iguhereza amakuru yandi meza mu izina rya Yesu. Wakira inkuru atari inkuru y'incamugongo, inkuru igusubizamo ibyiringiro. Nari nkuzaniye inkuru igusubizamo ibyiringiro. Nari nkuzaniye ijambo ry'Imana rigusubizamo ibyiringiro. Nuryizera urongera gusubiramo ibyiringiro. Haleluya. Petero akimara kumva amakuru meza yuko Yesu ari muzima, yuko Yesu yazutse, ngo ahita yirukanka ajya ku gituro ati ndigirayo kabisa njye kumwirebera. Urabizi ko atapfaga kwemera ibyo atahagazeho, kandi koko rwose mugabo nuwemera icyo yahagazeho mu buryo bw'umubiri. Ngo noneho ngo aragenda ahita abona imyenda y'igitare iri yonyine, nta muntu uri kumwe nayo, kuko Yesu yari yazutse. Mana ishimwe cyane. Ibyo bari baramuzingazingiyemo byasigaye aho ngaho, hazuka ari undi muntu. Haleluya. Nuko Yesu yongera kubonekera abigishwa bajya Emawusi, bari babiri bari kugendana. Noneho ngo bageze ahantu nawe abiteramo agenda aganira nabo, ariko ngo atangira kuganira nabo ngo bumva umutima urakeye, ngo bumva bafite amahoro. Bagenda bamuganiriza ibya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kumbe uwo bari kuganiriza niwe uwo nguwo. Baramubwira bati abagome baramufashe baramwica. Mbese bagenda baganira ati twari dufite umuhanuzi ukomeye, yakoraga ibitangaza, yakoraga ibishimwa imbere y'Imana n'abantu. Bagenda baganire, ariko arababwira ati ariko mwabapfumu, imitima yanyu itinze kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyarakwiriye kubabazwa atyo, kuko yari yaranabivuze ngo abone kwinjira mu bwiza bwe. Atangirira kuri Mose no ku bahanuzi bose arabivuga uburyo babivuze, babihanuye. Jya wibuka ubuhanuzi Imana yavuganye nawe. Jya wibuka ikintu Imana yavuganye nawe mu ndoto. Wibuka ibyo umuhanuzi yakuvuzeho. Wibuka ibyo Imana yavuganye nawe mu ijambo. Ukomeze ijambo ry'Imana. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana ari ubuzima. Iyo utuye muri ryo buzima urakomeza ukaba muzima, urakomeza ukagira icyerekezo. Arababwira mwibuke. Bageze bugufi ngo bw'ikirorero bajyagamo, agira nk'ushaka kugicaho. Baramuhata bati ariko waretse tukigumanira. Iyo Yesu yaje uba wumva wagumana nawe, ariko reka ugumane nawe mu buryo bw'umwuka. Ngo waretse tukagumana ko umunsi ukuze. Nuko yinjirana nabo ngo agumane nabo, yicaye ngo asangire nabo. Yenda umutsima arawushimira nk'uko yarakundaga kubikora, arawumanyagura arawubaha. Amaso yabo bakimara kurya ku mutsima barahumuka, bakirya ku mutsima. Reka nkubwire, ijambo ry'Imana nuryakira riraguhumura, riraguha ibindi byiringiro, riraguha ikindi cyerekezo, riragukomeza, riragutabara, rirakurengera, riragushira ahakwiriye. Ngo amaso yabo arahumuka, baramumenya, maze aburira imbere yabo. Ako kanya bakimumenya ahita abura. Baramubura. Baravugana bati yewe ntiwibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo yavuganaga natwe ngo turi mu nzira dusobanurira ibyanditswe. Haleluya. Ngo uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu, bajya kubwira abandi 11. Bajya kubabwira, of course ni 10, kuko urumva abo ngabo bari 11 bateranye hamwe n'abandi. Bababwira amakuru y'umwami Yesu, bababwira uburyo yagiye aganira nabo, bababwira uburyo yasangiye nabo umutsima. Abakimara kurya umutsima amaso y'abarahumuka,
baramumenya, bakimumenya aburira imbere yabo. Baravuga bati kandi koko ntabwo uyu muntu asanzwe. Urabyibuka ko twari tunezerewe, urabyibuka ko igihe twari turi kumwe na Yesu imitima yacu yari ikeye, twumvaga amahoro. Nije kukubwira ngo reka amahoro y'Imana abe muri wowe. Imana yavuze ngo amahoro y'Imana abe muri wowe. Umwami w'amahoro arategetse ngo amahoro abe muri wowe. Yesu ashimwe cyane. Nuko bavugana ayo magambo ngo nabo abigishwa bagiteranye bakiri ahantu hamwe, babona arinjiye ahagaze hagati muri bo, arababwira ngo amahoro abe muri mwe. Bakiri muri ibyo badisikasinga, nabo bigishwa bari bari kujya Emawusi, ngo bakibabwira bababwira ayo makuru y'umwami Yesu. Bamaze akanya bakiri muri ibyo bari kuvuga bati none se yababwiye ngo iki? Ati yatubwiye ukuntu Mose yari yaravuze ngo Imana izabahagurukiriza umuntu umeze nkange, ngo azaza ari umwami w'amahoro. Ngo atubwira ukuntu Yesaya yamuhanuye muri 53, ababwira ngo yicishije bugufi, ngo yambaye kamera k'umugaragu w'imbata, ngo yakuriye imbere ye nk'ikijegijegi nk'igishyitsi cyumburira mu butaka bwumye, ngo ntiyari afite ishusho yo kwera, ngo natwe ntitwamwitagaho, ngo nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Akomeza ngo ababwira ati yatubwiye ukuntu abahanuzi bamuvuze, atubwira kugeza n'ubwo Yohana yamuhanuye. Aravuga ngo ndababatirisha amazi, ariko inyuma yanjye hari undi utuye ubushobozi. Aravuga ngo ntibishoboka ko napfundura udushumi tw'inkweto ze, nazababatirisha umwuka wera n'umuriro. Uwo nguwo, haleluya, igiti cyose data wo mu ijuru atateye azakirandura. Bababwira amakuru ngo bakiri muri ibyo yo kuvuga ngo yaratubwiye, arababonekera, arahaboneka, araza ahagarara hagati muri bo, arababwira ngo amahoro y'Imana abe muri mwe. Nicyo kintu yababwiye, kuko bari babuze amahoro, bari baratakaje amahoro. Yewe isi yari yarababujije amahoro. Abantu bari baravuze bati wa mugabo mwakurikiye ubu se murajya he? Ko mwataye abana, ko mwataye abafasha abana, ko mwataye inka zanyu, mukata indogobe zanyu, mukata indobani zanyu, mugata kuroba, mukareka gusoresha, mukareka akazi mwakoraga. Ese mugiye kubaho mute? Mugiye gusara, mugiye guseba. Abantu bababwiraga amagambo menshi, bababwiraga amagambo y'urucantege, babacaga intege, amagambo baca imigongo, ariko ngo bakiri muri ibyo Yesu arabatungura, aravuga ngo amahoro y'Imana abe muri mwe. Ahagarara hagati muri bo. Reka mpanure mu izina rya Yesu ku buzima bwawe. Aka kanya Yesu aho ngaho uri, aho Yesu wicaye arahari, aho uhagaze Yesu arahari, aho uryamye Yesu arahari. Arakubwiye ngo akira amahoro, akira amahoro Yesu atanga. Amahoro Yesu atanga ntago ameze nk'ay'isi. Ay'isi agira manda, ay'isi agira aho arangirira, ariko amahoro Yesu atanga, reka nkubwire, amafaranga yaguha amahoro, ariko afite aho arangirira. Kugira imiryango myiza byaguhereza kumva utuje, ariko bifite aho birangirira. Hari ibitaguha amahoro, amahoro yuzuye ntahandi aboneka, abonekera muri Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana. Reka nkubwire wa mubyeyi we, nta wundi waguha amahoro, nta wundi waguha amahoro wa mukobwa we, muri Yesu Kristo niho hari amahoro. Ahagarara hagati muri bo, aravuga ngo amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Ndagira ngo muri aka kanya ngerageze kugenda gake, nubwo numvaga nshaka kugira ngo nse n'ubwiriza, ariko reka nigisheho gatoya. Amahoro ngiye kuyashyira mu byiciro bitandatu. Amahoro mu byiciro bitandatu. Imana ishimwe cyane. Ngiye kuvuga ku byiciro bitandatu, bigera muri bitandatu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Icyiciro cya mbere ni icyiciro abantu baburiyemwo amahoro. Icyiciro cya mbere ni igihe abantu badafite amahoro.
ushobora kutagira amahoro ukayashakira mu bapfumu, ukayashakira mu bavuzi, ukayashakira muri bene wanyu, ukayashakira kuri diplome bikanga, ukayashakira muri business bikanga, ukayashakira mu bakomeye bikanga, ukayashakira mbese hari igihe umuntu abura amahoro. Ndagira ngo nkubwire ngo umuti w'amahoro uri muri Yesu Kristo. Aha, icyiciro cya mbere n'abantu babayeho badafite amahoro. Aba bantu badafite amahoro babiterwa n'iki? Kutiringira Imana, kutizera Imana, kutishingikiriza ibyiringiro byabo ngo babitere mu Mana. Ariko hahirwa umuntu ugufiteho imbaraga. Niko ijambo ry'Imana rivuga muri Zaburi 86. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa umuntu. Aha, Bibiliya irakomeza ivuga ngo niyo yanyura mu gikombe cyitwa baka, aho ngaho bene uwo muntu agihindura ahantu h'amasoko, kandi imvura y'imigisha igenda itonyanga ku buzima bwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Muri Yesu harimo amahoro ku rwego ushobora kugera no mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ukahabonera ubuzima. Aho ngaho ukagihindura cya gikombe cy'igicucu cy'urupfu, aho abandi bapfira ukahatambuka, aho abandi bagwa ukahatambuka. Reka nkubwire, reka nyiramahoro yinjire muri wowe, reka nyiramahoro umuhe umwanya muri wowe, reka Imana ishimwe cyane. Uve mu cyiciro cyo kutagira amahoro winjire mu cyiciro cyo kugira amahoro. Aya mahoro ari mu byiciro byinshi. Icyiciro cya kabiri ni abantu bafite amahoro asanzwe. Abantu bafite amahoro asanzwe, ugasanga abantu mbese ni ibisanzwe. Kumwe umuntu ushobora kumubaza akakubwira ati yewe ni ibisanzwe. Arabyuka nk'ibisanzwe, akaryama nk'ibisanzwe, akarya nk'ibisanzwe, agaterana nk'ibisanzwe, akaririmba nk'ibisanzwe, akavuga ijambo nk'ibisanzwe, agasenga nk'ibisanzwe, akavuga indimi nk'ibisanzwe. Uracyari ku rwego rw'ibisanzwe. Ndagira ngo winjire ku rundi rwego, kuko muri Kristo harimo ibyumba byinshi. Urinjira kandi ugakomeza ukinjira, kuko yaravuze ngo ni ingerembo. Umuntu niyinjira muri nge dazikonda miwatista kiporaya, azinjira kandi ngo namara kwinjira, mbese mu yandi magambo azinjira mu bubiko bw'ibyumba byose, azinjira anezererwe, azinjira mu cyumba cy'umunezero, yinjire mu cyumba cy'umugisha, yinjire mu cyumba cyo kunezerwa, yinjire mu cyumba cy'ibyishimo, yinjire mu cyumba mbese azinjira mu byumba byose byo gukomera icyubahiro. Harimo ibyumba by'ubwoko bwinshi. Azinjira kandi anasohoke. Muri Yesu harimo umudendezo. Muri Yesu ntabwo harimo kubaho umuntu adafite umudendezo. Muri Yesu harimo umudendezo, harimo kunezererwa. Imana ishimwe cyane. Ukinjira mu cyiciro cya gatatu, ndimo ndihuta kugira ngo amasaha ataza kumfata. Icyiciro cya gatatu ni amahoro menshi. Amahoro menshi. Amahoro menshi. Hari amahoro menshi. Hari igihe umuntu agira amahoro make, ariko hari n'igihe umuntu yinjira mu gihe cy'amahoro menshi. Amahoro menshi niyo nshaka kugira ngo uyu mwanya mbabwire ko nicyo cyiciro cya gatatu. Winjire mu mahoro menshi. Imana ishimwe cyane. Haba amahoro ariko haba n'amahoro menshi. Haleluya, haleluya. Reka dusome muri Yesaya. Nusoma muri Yesaya ibice bya 54, ibice bya 54 n'umurongo waho wa 13, Bibiliya ivuga ngo abari ahari bazaterana. Reka mpere kuri 13. Havuga ngo abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi. Icyo nicyo nashaka kuvuga. Hepfo niho narindi kuvuga ngo ahari bazaterana ariko singi uzaba bateranyije. Mbese ngo abazagukoranira wowe wese, ngo uzagukoranira wowe wese azagwa ari wowe azize. Murimo uzabona amahoro, ku buryo ayo mahoro azakurinda, ayo mahoro azagutabara, nta kizakurwanya ngo kigushobore. Ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka, ngo kandi bazagira amahoro menshi. Bazagira amahoro menshi. Ibuka, ntugarukire aho ngaho gusa. Muri Kristo Yesu harimo ibyiciro byinshi cyane. Hari amahoro yagutse.
cyangwa se amahoro yikubye. Hari amahoro menshi ariko hari n'amahoro yikubye. Amahoro yikubye. Urasoma muri Daniyeli ibice 6:25 uzasanga amagambo y'Imana. Abasaduraka Meshaki na Abedenego babajugunye mu itanura ry'umuriro. Babajugunyamo bazi ko bari bupfe, ariko ngo basanga Yesu yabatanzemo nyiramahoro. Mwibuke ko Yesu yitwa Prince of Peace, umwami w'amahoro. Agera na hamwe hataba amahoro, hamwe haba mu buzima buteye ubwoba, bundi amahoro aza gusimbura hari ubwoba. Iyo abantu bari mu bwoba babura amahoro, iyo abantu bari mu bwoba baratinya, ariko Yesu basanga yagezemo, mwami w'amahoro. Arangije azimya umuriro, abantu bakabona urakari kurazimye. Nkubwire ko nkiri ahangaha, Yesu ninjira mu kibazo cyawe, uza abantu bazagira ngo bazakubona bagira ngo urapfa, ariko babone ukomeje kubaho. Abantu bazakomeza bagira ngo uri bukorwe n'isoni, yewe zishobora no kugukora. Kuko none se hari igihe Imana abantu basenga bashobora kugira ngo abarokore bo ntibakorwa n'isoni, zirabakora ariko ntiyemera ko zibaherana. Kuko kuyiherezo, kuri finali, ku cyiciro cya nyuma, kuri finali, intsinzi iraboneka. Mu cyiciro cya mbere ushobora gukorwa n'isoni, bagacana itanura bikemera. Yewe Saduraka, Meshaki na Abedenego bagucaniye itanura byemeye, baryenyegeje byemeye, bakujugunyemo biremeye. Ariko kuri finali abari bakujugunyemo nibo bagiye mu cyimbo cyawe, basanzemo umwami w'amahoro yagezemo. Arangije ngo batemberamo, Nebukadinezari aza kurunguruka arebe uko byagenze. Abantu baza kurunguruka ngo barebe uko byagenze, basanga barimo baridegembya. Reka nkubwire ko abadayimoni bagiye gukorwa n'isoni kubw'ibyo bateguye gukora, ariko bagiye kukubona widegembya. Abazima babi bagiye kukubona widegembya. Abagome, abakuhiza, abakwanze, abagutaye bagiye kukubona widegembya. Tareleza langolama bagiye kukubona widegembya. Nubwo abanzi babona bidegembya, bari kumwe n'uwa kane. Nebukadinezari aravuga ati munzanire amarinete yanjye nitegereze neza, kuko ntago ndi kureba, sindi kumenya iyi phenomena, sindi kumenya what is going on, sindi kumenya ibiri kubaho. Aritegereza atariko mu ndebe, abwira ibikomangoma ati muze munyegere. Bari abantu mureba ni bande? Bati tubashije kumenya Saduraka, tubashije kumenya Meshaki, tubashije kumenya Abedenego, ariko uwa kane ntitumumenye. Nebukadinezari yongera azamura amadarubindi, aritegereza. Akitegereza agira ihishurirwa, agira guhishurirwa. Ariko mu buzima busanzwe nta umuntu yajugunya mu muriro umeze gutya. Dore n'ababajugunyemo nibo babanjije gusumbira kandi bashwanyaguritse bapfuye. Ariko ntabwo ibi bishobora gukorwa n'umuntu wari we wese, kereka umwami w'amahoro, Imana yaremye ijuru n'isi. Ariko uriya muntu ndi kureba ngize ishurirwa, nubwo ntigeze mbatizwa mu mazi, ariko Nebukadinezari ndayishuriwe, mbonye ishusho y'uwa kane isa n'iy'umwana w'intama w'Imana. Dekalana na Santa Belalo Lawai. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ko n'abapagane bazagira iyerekwa, abagutaye bazagira iyerekwa, abadayimoni bari bazi ko bazakumira bazagira iyerekwa. Bazahamya bose, bazahamya ko Yesu Kristo ari umwami, bazahamya ko Yesu Kristo ari umwami w'amahoro. Bazagufasha gushima Imana bari baragutaye. Yesu niye yerekana gukomera kw'Imana ni kugaragara. Harimo amahoro menshi, harimo amahoro yikubye. Mu kubana n'Imana harimo amahoro.
mu kugendana n'Imana harimo amahoro. Yewe muntu uri kunyumva, ndagira ngo winjire mu Mana ibwina. Winjire. Noneho Nebukadinezari arangije akimara kuvuga iryo tangazo, ahamagara Saduraka, Meshake na Abedenego, arabwira ati bagaragu b'Imana isumba byose. Umva se kandi, umva se, aravuze ati bagaragu b'Imana isumba byose, bagaragu b'Imana isumba byose. Umva icyo kibonezamvugo, bazahindura ikibonezamvugo. Reka nkubwire ko abadayimoni batsinzwe, reka nkubwire ko Satani atsinzwe, reka nkubwire ko ibyo abadayimoni bibwiraga Imana ije kubinyuranya. Satani yibwiraga ko akurangije, ariko ibyo yibwiraga Imana ije kubinyuranya. Rangije Nebukadinezari arahamagara ati bagaragu b'Imana isumba byose, ati karame mwami nyagasani, ati musohoke muri uwo muriro. Basohokamo. Wa undi wa kane baramubura. Nebukadinezari ahita amubura, ahita ategeka mu mahanga yose, aravuga ngo umuntu utazaramya Imana ya Saduraka, Meshake na Abedenego, umuntu utazaramya Imana y'aba Baheburayo, umuntu utazaramya Imana y'aba barokore, azatemagurwa kurwe mu bantu, kuko ntacyo azaba akimariye sosiyete. Tugiye kugera igihe Imana yacu igiye guhimbazwa, tugeze mu gihe Imana yacu igiye gushyirwa hejuru, tugeze mu gihe Imana yacu, haleluya, abantu bayitesheje agaciro, ariko dore iragaragaye, ni ifite igisubizo. Isi yaburiye igisubizo, Imana yacu ni ifite igisubizo cy'ubuzima bwawe. Yiringire urakira n'aba mu rugo rwawe bose. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ndanezerewe cyane muri iki gitondo. Haleluya, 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 oh haleluya. Mana ishimwe cyane. Wiringiriye Imana, ndagira ngo unyumva wese, wiringire Uwiteka nawe azabisohoza rwose. Wiringire Uwiteka, ntabwo uzakorwa n'isoni. Abafilipi ibice byaho 4 n'umurongo waho wa 19, reka amasome mu izina rya Yesu. Biravuga ngo kandi Imana yanjye izabamara ubukene bwanyu bwose, nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu. Ufite ikibazo cy'ubukene, ndagira ngo nkumare ubwoba. Wigira ubwoba, wigira ubwoba, wihangayika. Imana izakumara ubukene. Witinya, utinyishijwe n'iki? Imana iri kumwe nawe, ntabwo uri bwicwe n'inzara. Imana yacu ihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Reka mbasomere mu Bafilipi ibice byaho 4 n'umurongo waho w'9. Nuhasoma uzasanga ngo ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo bwambonanye, aba ari byo mukora. Nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Imana itanga amahoro, Imana itanga amahoro izabana namwe. Imana nyiramahoro izabana namwe. Mana ishimwe cyane. Ndagira ngo twihute cyane tujye ku cyiciro cya 4, aho uzakikizwa n'amahoro. Amahoro agukikije, amahoro azagukikiza. Icyiciro cya 4 ni igihe ukikizwa n'amahoro. Ugakikizwa n'amahoro. Wumvise? Ugakikizwa n'amahoro impande zawe zose, impande zawe zose. Iyo ugeze kuri uru rwego, amahoro aragukikiza impande zawe zose. Iyo urebye iburyo, uri ibumoso bwawe, aha ni hahandi buri muntu wese nawe ukwegereye atangira gufatwa n'ingaruka nziza z'amahoro. Mana ishimwe. Yesaya 48 umurongo waho wa 18. Iyaba warumviye amategeko yanjye, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi. Iyaba warumviye amategeko yanjye, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi. Tukiri aho usanga amahoro akuzengurutse, urabisanga mu Bami ba mbere 4:24. Aho usanga
Elisa yabwiye umukozi umusavanti we aramubwira ati reba ingabo zidukikije, dukikijwe n'ingabo n'amafarashi. Ntari nagera kuri iki cyanditswe cya Yesaya 48:18 aho ngaho mu bami ngo agira ubwoba. Ndibutse ko hari ubwoba nta mahoro abahari, kandi abantu benshi bakora amakosa kubera ikibazo cy'uko badafite cy'uko babura amahoro, bafite ubwoba butuma umuntu akora amakosa menshi. Ubwoba nibwo butuma abantu babeshya, ubwoba nibwo butuma abantu bakora ibyaha. Ubwoba, kuko hari ubwoba ntihari kwizera, ariko hari amahoro hari kwizera, kuko imbuto yo kwizera habamo gukiranuka, habamo n'amahoro. Mana ishimwe cyane. Avuga ati ndagira ngo Uwiteka uhumure uyu muhungu wanjye Gihazi, arebe ingabo zituzengurutse. Akisenga ngo Gihazi ngo arahumuka, abona ngo bagoswe n'ingabo z'amafarashi nyinshi zikomeye. Haleluya. Ndagira ngo ukomeze wiringire Imana, komeze ubane n'Imana. Imana izakuzengurutsa amahoro. Abanzi bawe bazajya baza, ariko kuko ugoswe n'amahoro ntacyo bazagutwara. Icyiciro cya 5 ni amahoro ameze nk'uruzi. Amahoro ameze nk'uruzi. Iyaba warumviye amategeko yanjye, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi. Gukiranuka kwawe kuba kwarabaye nk'uko umurabane w'inyanja. Amahoro azanwa n'iki hano? Amahoro ameze nk'uruzi azanwa n'iki? Nyumva neza. Amahoro ameze nk'uruzi azanwa no gukiranuka kwinshi. Uko urushaho gukiranuka mu Mana, uko urushaho gutindana n'Imana, uko urushaho kubaha amategeko y'Imana, ukayitondera ku manywa na nijoro, uko urushaho kwitandukanya n'ibidakwiriye n'abadakwiriye, uko urushaho kwizera Imana, amahoro aba menshi cyane, akagera ubwo atemba nk'uruzi. Akagera ubwo atemba nk'uruzi. Reka nkwereke aya mahoro ukuntu ari ku rwego rukomeye cyane. Haleluya. Aya mahoro ari ku rwego rukomeye cyane, ku rwego rukomeye. Amahoro atemba nk'uruzi. Iyo usomye Yesaya 66:12, Uwiteka aravuga ati dore nzahayobora amahoro ameze nk'uruzi, nzahaha ubwiza bw'amahanga bumere nk'umugezi wuzuye. Ibyo nibyo muzonka, muzanahagatirwa, muzasimbagizwa ku bibero. Nk'uko nyina w'umwana ahumuriza umwana we, niko nzabahumuriza. Muzahumurizwa i Yerusalemu, muzabibona kandi muzanezerwa mu mitima yanyu, n'amagufwa yanyu azamera nk'ubwatsi bw'uruhira. Uwiteka azerekana imbaraga ze mu bagaragu be, kandi abanzi be azabarakarira. Kuko Uwiteka azazana n'umuriro, amagare ye azaba ameze nka serwakira, kugira ngo uburakari abarakariye abusohoreshe umujinya mwinshi. Mwumvise? Iyo ugeze kuri uru rwego, Imana ishimwe, amahoro atemba nk'uruzi. Amahoro atemba nk'uruzi. Utangira kunesha amahanga, utangira kubona possession yawe, utangira gutwara umurage wawe. Uruzi abantu baza kuruvomaho amazi, uzahinduka isoko. Biravuga ngo unyizera, amazi y'umugezi azadudubiza, azatemba ava mu nda ye. Uzaba ugeze ku rwego abami n'abakomeye
bazaza bagusanga, bazaza kukuvomaho, uzaba isoko, uzagira ibitekerezo bizahindura ibihugu n'amahanga. Ahangaha uzahinduka isoko ibeshaho. Kuri wowe Imana izubaka amateka. Imana yabwiye Aburahamu, iramubwira ngo va mu gihugu cya so, ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzakwifuriza umugisha nzamuha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma. Aha ni ku rwego ugeraho umuntu wese yaba ugututse ahagaragara n'ahatagaragara, Uwimana iramurwanya. Ahangaha uhinduka umugisha w'amahanga, kuko uhinduka uruzi rudakama. Mbega amahoro ahebuje, mbega amahoro yo ku rwego rukomeye. Icyiciro cya gatandatu ni amahoro arenze uko umuntu yakwibwira n'uko yatekereza. Aha ni amahoro arenze uko umuntu yakwibwira n'uko yatekereza. Iki ucyumve neza, ni amahoro y'Imana. Bibiliya ivuga ngo amahoro y'Imana arenze uko umuntu yatekereza. Ndagira ngo ugere kuri uru rwego, Imana iguha amahoro arenze uko umuntu yatekereza. Uzasanga mu Bafilipi ibice byabo 4:7 niho hari ijambo rivuga ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose, ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. The peace of God that passes all understanding, the peace of God that passes all understanding. Aya ni amahoro arenze. Now tandukanya amahoro utandukanye n'umutekano. Amahoro arenze umutekano, kuko ahari amahoro hari umutekano. Ariko ahantu hashobora kuba hari umutekano ariko hatari amahoro yuzuye, kuko amahoro yuzuye ari muri Kristo Yesu. Now ahari amahoro rero haba n'umutekano. Ndagira ngo wakire amahoro, kuko ni ubona amahoro n'umutekano usesuye uzaba urimo. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Muri iki gitondo y'isaha ya 3:00 ndagira ngo wakire uru rwego, ugere hano. Ni bande bagera hano? Ni impirimbanyi, n'abantu biyanze bakikorera umusaraba bagakurikira Yesu, n'abantu batagikita ku bugingo bwabo. Yesu yaravuze ngo uzita ku bugingo bwe kubundutisha, akita ku bugingo bwe akabundutisha, bene uwo ntakwiye kuba n'umwigishwa wanjye, uwo ntabwo yaba uwanjye, uwo ntiyagendana nanjye. Aya ni amahoro arenze uko umuntu yatekereza. Okay, reka mbabwire, nusoma mu Byakozwe n'Intumwa ibice byaho 12 umurongo wa 5 kugeza kuri 11, usanga ngo marayika yaje kureba Petero ngo bari buce bari bumwice. Ariko Petero ngo muri iryo joro ngo marayika aza kumureba ngo asanga arasinziriye. Ibaze nawe, ejo uzi ko bazakwica ariko uraye usinziriye. Mbega amahoro! Aya ni amahoro arenze uko umuntu yatekereza, ni amahoro arenze uko umuntu yakwibwira. The peace of God, aya ni amahoro y'Imana habonerwa muri Kristo Yesu. Nunezeza umutima wa Yesu, Imana izaterura amahoro yayo iyakuzanire. Mbega urugo rwageze mwaya mahoro. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Nsoza natuye amahoro y'Imana mu buzima bwanyu. Mateyo 11:28 Yesu yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe muze musanga ndabaruhura. Ushobora kuba utari wakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, aka kanya Yesu araguhamagara ngo muze musange ndabaruhura, ndabaha amahoro, ndabaha umuteka, ndabaha ibyo mwari. Muze musanga abarushe n'abaremerewe, muze muri Yesu harimo amahoro. Aravuga ngo kuko umutwaro wanjye utaremereye kandi umutwaro utaruhije, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Aya ni amahoro arenze ubwenge bw'abantu, amahoro arenze imitekerereze y'abantu. Aya mahoro arenze ni amahoro utabona mu isi,
aya ni amahoro abonerwa muri Yesu Kristo gusa. Ushaka kugira ngo amahoro aze mu buzima bwawe, kandi aya mahoro nahagera arirukana ikindi cyose, arirukana ubwoba, arirukana indwara, arirukana ibyorezo, arirukana abazimu, arirukana abadayimoni, arirukana icyangiro, arirukana igisebo, arirukana buri kintu cyose. Imana iduhana umugisha. Niba utari wakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, vuga ngo mwami Yesu, ndakwakiriye muri iki gitondo, umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Uhereye aka kanya nandikwe mu gitabo cy'ubugingo, nanze Satani n'imirimo ye yose. Ndakwakiriye mwami Yesu, umbere umwami iteka ryose, mu izina ryawe ryera, amen. Reka ngusengere. Imana ibaho umugisha. Mwari muri kumwe na Pastor Jamvier. Reka mbasengere. Imana ibagire neza. Mwami wacu Yesu, ndagushimiye buri muntu wese wari urwaye, mwami akabafashe ahantu yababaraga. Reka imbaraga ziherekeze ijambo rimugireho ububasha. Reka imbaraga z'Imana zimukize, ubwiza bw'Imana bumugereho. Reka uwari uboshye abohoke, reka uwari ubabaye anezererwe, uwari ubuze uko abigira reka abone ubutabazi. Iri jambo ryawe riherekezwa n'ibimenyetso n'ibitangaza. Mwuka wera uri backing, uri herekeza, kandi buri muntu wese uryumva ayakira impinduka mu mbaraga z'umwuka wera mu izina rya Yesu, amen. Imana iguhe umugisha. Ni Pastor Jamvier, mwari muri kumwe nawe. 0782618738. Imana amahoro ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Shalom.